Vogue aho bakorera imyiteguro y'igitaramo bafite mu minsi iri imbere. Yabasuye ababwira iki? Yego bari mu myiteguro nkuko nubundi yagaragaje ko yakunze album bashyize hanze ni icyumba cy'amategeko iriho indirimbo zigera kuri 6. Yagaragaje ko rwose yishimiye guhuza kwaba ikijya hanze n'abasaba igitaramo baramwumviye. Yabasuye rero bari mu myiteguro ababwira ko yanezerewe cyane kubona bahuza imbaraga ndetse kandi anishimira umushinga bateguye w'igitaramo cyane ko ari igitaramo bafite ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa munani. Ni navuga ko ari umuzingo uriho indirimbo 6 yitwa hip hop, amategeko, miseke igoramye, nkubona fo, mu maniga ndetse n'iyitwa bakunda bapfu. Izo zose zizaririmbwa kuri iyo tariki ndetse banafatanyije n'abandi bahanzi barimo Ish Kevin, Tough Gang, Kenny Keshat, Bruce the First, Bushari, Bitray ndetse n'abandi bashobora kuzatungurana. Ambasaderi rero yabyishimiye cyane, ni n'umuntu wabaye mu itangazamakuru mu gihe aba basore bakoraga umuziki cyane ko bari mazemo imyaka irenga 15. Yari amatabya y'amavuta nkuko bano bahanzi bagiye babigaragaza ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko bashimishijwe no guhura nabo. Igitaramo kizabera hehe? Kizabera muri ka Kigali. Barabitangaje rwose, abantu banatangiye kwitanga babafasha ndetse banagura amatike. Ni nabyo Riderman yavuze ko ashimira cyane bamwe mu babarizwa mu nzego za leta bamaze kugura ameza manini mu rwego rwo gushyigikira bano bahanzi. Ubwo igitaramo rero n'ubundi cyahumuye cyane. Hanyuma nikomereze mu makuru hano iwacu mu Rwanda. Ni Umunyarwenya Rusine Patrick kuri iki gicamunsi rwose mu masaha y'umugoroba niho agaragaje ko yambitse impeta y'urudashira umukunzi bita Uwase Nizra Irene, musaba ko bazabana byiteka rwose akamwemerera. Yabinyujije ku mbuga nkoranyambaga agaragaza byinshi, yanditse ubutumwa Xavera buryoshye agira ati uyu munsi usobanuye itangiro rishya riganisha ku kubana iteka hamwe no gutera kose k'umutima wanjye naguhisemo. Ibi bisobanuye guseka, urukundo hamwe n'iterambere ryacu twembi ubuzima bwacu bwose. Yanakomeje kandi agira ati ndumva kwihangana bingora ngo tubane gukunde bizira iherezo iteka kandi n'igihe cyose. Umukunzi we rero nawe yamushimiye cyane agaragaza ko nta cyiza nko kuba mufite nk'umukunzi. Ubwo twikomereze mu yandi makuru. Ababo tubifuriza ishya n'ihirwe cyane ko amakuru hari uko bazanakora ubukwe mu minsi ya vuba bidatinze. Hanyuma twikomereze amakuru yacu dukomereze hanze y'u Rwanda, by'umwihariko mu gihugu cya Uganda hari kuvuga amakuru menshi. Witwa Bebe Cool aritegura gushyira hanze album. Ni album yise ngo Break the Chains, izajya hanze mu minsi ya vuba. Yagaragaje ko ari mu gihugu cya Afrika y'Epfo mu rwego rwo kwicira inzira no guhura n'abakomeye mu gucuruza umuziki, aho yavuze ko rwose aho ari muri Afrika y'Epfo ari kugenda akorana n'amakompanyi akomeye mu gucuruza umuziki ndetse anakorana n'abaproducer ndetse n'abafata amashusho bakomeye kugira ngo iyi album izaze imeze neza. Hanyuma kandi witwa Nina Rose akomeje guterana amagambo na Eddie Kenzo biturutse kuko uyu witwa Nina Rose bivuga ko ngo yatwaye amafaranga yo mu ihuriro ry'abahanzi riyobowe na Eddie Kenzo ubwo yaganiraga na Sanyuka TV. Ni TV iganira n'ibyamamare mu gihugu cya Uganda. Yavuze ko atagiye guterana amagambo na Eddie Kenzo, ati icyo namwakiye amafaranga arakizi, ati ngiye nabaye umuyobozi we muri ririya huriro nshaka ko umuhanzi wo mu gihugu cya Uganda atungwa n'ubuhanzi bwe, atariko nabonye bitari gukorwa mpitamo kwigendera. Ati nimba Eddie Kenzo ari uko yabatangarije reka mbyihorere, ati ni wuzi ukuri kandi singiye guterana amagambo nawe. Ibi ngibi bitangaje nyuma yuko Eddie Kenzo na mu minsi yashize yari yavuze ko Nina Rose ubu rwose ngo yabonye umuyobozi yikanga agira ngo baje kumuryoza ayo mafaranga yatwaye. Bakomeje kugenda baterana amagambo mu itangazamakuru mu by'ukuri. Ariko kandi twigire mu gihugu cya Nigeria, hari umuhanzikazi witwa Dako yarari mu kiganiro nawe ashimagiza cyane witwa Iris Star avuga ko ngo ari umuvandimwe rwose, ngo nubwo yaje mu ruganda rw'umuziki atiteze gushakamo inshuti ariko ngo witwa Iris Star yamubereye inshuti nyashuti kuko ngo numwe mu bantu umuntu wese yakwifuza kugira inshuti bitewe nuko asabana ndetse akaba yifitemo n'ubumuntu bwabuze mu byamamare bitandukanye mu gihugu cya Nigeria. Yarari mu kiganiro bita Uncut Podcast aho yavugiyemo ibyo byose. Hanyuma kandi twikomereje muri icyo gihugu cya Nigeria, witwa Asek afite album iri guca ibintu bayita Lungu Boy yagiye hanze mu minsi yashize. Kuri ubu ngubu nahoze nyireba mbona iyoboye mu ndirimbo muri album zumvwa mu bihugu 19 ni ya mbere muri album zumvwa cyane higanje mu bihugu bya Afrika. Yavuze ko kutaririmba icyongereza ngo suko atakiza ahubwo nuko Afrika wanyawe. Hanyuma Taylor Swift na album bita The Tortured Poet Department barayoboye ubu ngubu ni ya mbere muri album zikunzwe 200 ku isi. Urakoze cyane Karemera.